Ratibu. Nanyesho. Sha ibici zamfashe mwana. Bici ni nyoko, inde bici, inde bici kumanyoko. Oya abakobwa bamfashe mwana bamwemo n'inkweto mwana. Nabasa tugiye kwibukura umva mbanze nkubwire. Nundi munsi ujye ukinisha benshi. Yikambure nundi musore ntabwo. None turayijyana. Ziba muteceke muteceke muteceke. Uvuze ngo iteceke. Ituru ni sengisa kangarura n'ijana ry'intore. Wisani Miss Rwanda. Oya subira mu ngeteteke. Bimeze bite? Simbuka hariya kwa mama. Ariko kwanza wabanje kureka kuzura mukubita cyane wowe ushaka kukibabara. Ntago nabikora. Uva mubwire hano. Nawe ubundi simbukira hano kwa mama Claudine. Unzanire peti mitsingi 6. Umubwire ko ari njyewe yakamwana superstar aka Mobbing. Ariko simbukura nsanga hariya. Tugende bebe nta kibazo ariko mumenye ko ngenda bubashe. Ibintu byo kumbwira wowe genda wenyine. Gende njyenyene. Ariko genda. Hajya bavuze ngo kwa mama Claudine umubwira gwe peti mitsingi 6. Ahubwo nanjye naringiye hano hakurya nari nkomeje mu gake nari merekeje yaka ariko nanjye wowe simbuka uhita ugaruka nsangira ako uramusanga hano humura. Yaka sindamwizeye urabe. Apo yose uyu nguyu yakora iki? Banza umpereze bitabaye ibyo ntabwo wava. Ndakubwiye ngo banza ugiye uri ukoze ibyo ukora uritakomeye. Tugere hano mu cyumba hanze niho bari buyaguhe. Okay, mbwira umuntu hanze buyaguhe njye muhamagara za tugere ku mwagenti yohereza kuri telefone. Nta telefone mfite. Yohereza kuri telefone yanjye. Wakwihanganye ubwo hari kuri kaburimbo. Ntidupfa ubusa. Ndayaguha. Hano habaye iki? Nawe nyumvira. Umusenzi araje akora ibyo akora arangiye ngo nta mafaranga mfite bareka ngo turajya kuma ibiki akoze. Ku muhanda hano kuri botike kwa mama Claudine ndayaguha. Ariko bebe uswira ikigoryi. Nawe ndebera. Nase ubwo warenze icyo gipanga cyaguhaye ujya he? Muje kudusakuza mudusakuza. Nanjye ntabwo uri gukora. Abahungu b'ikigereka turabaza. Urabizi neza ko ubwombo yanjye atari ukuza ngo ntabwo ari none se ariko ubundi ko mbona wankasiriye cyane ituru nawe. Nagukasiriye, nagukasiriye. Bura wowe warenze sense. Nase ubwo uri Miss Rwanda ku buryo nakurengereza sense. Aka kagabo ndagakubitira. Kubita umusense. Tugere ku muhanda. Ndagukubitira hano. Tugere ku muhanda ngwe saga turukamwe. Ngwe senyisa ubarure n'ijana rijya. Nabonye mwaje kare. Kiragiye wari uno se ubwo waburi igihashari. Misenyisa ndagukubita. Ubwo nabyumvaga we. Kubita umusense bebe. Ndagufasha. Ratibu, yola. Ratibu, je Ratibu. Yo. Yaka kwanza ni he ubu. Yakase? Ntabwo mbese rakara. Ratibu. Tugende. Habaye iki se kandi habaye iki brother? Yakaranuma ngo ngende kwa mama Claudine ngo ni superstar niki niki kandi babizi yuko ari umwambuzi. Yakanaga ajya abikora. None se kubera iki wazinyimye? Byagenze bite? Byageze gute singiye iriya ni imitwe sha tugende nje buretse bantu tubanurire. Byagenze bite? Mvuye y'aka kanya. Simvuye nibanyimye ibyo yanumye. Babikwiriye bateka ruya ari superstar aragenda akavuga rikijyana ikijyana n'ukuri kw'Imana ahangaha yaba n'ahangaha igihugu cyose kiramuzi amafaranga yose yose u Rwanda rukorera ni ukuvuga ngo ni nk'aya yaka ntabwo waza ngo unyicundagureho bene kariya kageni wagira ngo wari ufite inzika. Kambaze kubaza uwanyu uri mu mutare ko abanyabutare niba arya abanyamutare aribo bitonda uyo ari jewe nari kubuguru nabuvuga ntabwo ndiwe rero ndetse no mu nkubite ribu murebe kutabafa ribu ibase irabiswa mutwambura buri munsi bebe izi dosiye zanjye ziriyo tubambura se mwebwe muradukopa murakopa bebe reka dukupete umusenzi turabambura mukuremo inkweto n'ubu bupantaro bwe budashinga ariko se twakubabareye amafaranga urareba kuneza nawe amafaranga urafite ntuyafite sise zirimo nangahe n'ipantaro ayikuramo agenda yambaye gira vuba kuramo kuyazana iki ubundi kuramo umupira kanjye kuyazana nzi ibaze warenze hano wapi ntabwo bishoboka oya basi mumbabare basi mamagara umutipe tubana aza yataye burya na telefone ayifite kamuhamagara utari yo twakatse wayiye umva iminsi y'igisambo n'imirongo iyo uvuga ngo igihugu cyose buretse gato barahamamagara ego Ratibu nanyesho ibici zamfashe mwana bici ni nyoko ndabici kumanyoko oya abakobwa bamfashe mwana mbabaruza n'amafaranga shaho nyishyure mani banywemo n'inkweto mwana ntabwo tugiye kuyibukura umva mbanze nkubwire n'undi munsi ujye ukinisha benshi ikambure n'undi musore ntabwo none turayijyana ziba yaramamagara imara arambwira ngo ngo njya kumureba ntabwo nza akabaza ahuye nako kuko amamagaye mfite pressure kandi ubundi ntabwo muzi kuri pressure. Telefone ntabwo ari yanjye natwe ugenda ubwira nyirayo ko iyo iPhone buriya iwanjye uhereza amafaranga turimo kugusaba ahubwo urongeraho n'undi munsi icara hasi mwamaye telefone y'abantu wagikubise oya kaka ndabona umva urajya heza murantwarira telefone iyi telefone gusa ngahe bebe icara soka buriya akantu ubundi kakazi no gukora umuti we wagira kari kamfitiye inzigo igo akantu kangana gutya ako ubundi twakaretse iyi telefone ubundi tukayigumana uyu ngiyi tubizemo 70 iyi telefone ntabwo ari iyanjye yongeye kugwa 30 umva tubare 2 3 wasubiriye mu rugo vuba vuba gira vuba yaka niko bimeze bite umva bimeze bite brother wowe umukire yaka neza telefone yanjye telefone yawe mani barayinyatse wowe telefone yanjye barayikwatse indasi indazi yinyatse mani indazi uri kubyibarije wari waje umusanga hariya simwe banzuza sha banzuza itonde mwere ubu ntushingeho he hano he amburetse iki wamaye iki yakabona inshuti yawe atagenda n'undi munsi kwanza mubanza mumbwire ko ahantu aho byapferesha ubundi byagenze baraje ubundi byagenze uzi ko ari umwafande ngo afande afande igicisi afande umeze nkaho wasoma umva wimukubita iyo telefone ntabwo uzi aho yavuye shayi nawe afande ki itonde ntabwo uzi aho yavuye hari ikigore cyawe ikigore nawe ubwo mvugana ni ikigore cyawe nawe winkoraho kwanza wowe wewe babanza baguhereza inkweto kuko njye nawe tumuha inkweto umuvandimwe yambaye ntabwo twishyura tubone kunywa inkweto. Bambaye inkweto zo kuko byagenda. Nahansuzuguye we. Kubona umuvandimwe yambaye ibirenge. Ibi ngibi ni ibiki koko? Icyo kinono se nicyo ugiriye impuhwe. Ntabwo urabona ari ihene cyangwa ingurube. Uzi ikinono cy'ingurube bebe? Tonde nze nkore ku mwanda wanjye. Mwanda. Si ibi ngibi. Fatwa. Iyo wagiye kujya yatumijwe muri Dubai wowe. Kubita n'inkweto bantu kubita n'inkweto bende tudiringa nyuma. Ubundi tuhanda tuba. None se wageze ngo nubwo zivaye arava hano. Ahubwo uraguma hano ntabwo bari ukwimure. Byagenze ariko bantu mubanze munsobanurire. Namareze ibihumbi. Turu misenyi akagarura ijana ry'intore. Minisitiri Rwanda. Ariko uvuze ngo ikira subira. Nizeye ko atari isenyi se numvishe. Muceceke. Uvuze ngo itiki. Ituru ni senyi akangarura n'ijana ry'intore. Uyu senyi Minisitiri Rwanda. Oya subira mu ngititike. Senyi. Ngitu. Muhu. Yatibi. Mugabo. Yatibi. Yanangire mwana Yatibi. Yaka. None kuba ryajya mu ndaye. Ko nkuzi kuva kera wari umuntu usobanura. None si ni umugore wanjye twarasezeranye. Nari nsanzwe namwishyura. Ahubwo se byari. None wamubwiye hejuru mutasezeranye. Umujya hejuru mutasezeranye. Ko ziba ngaha nawe. Ubu se kwambwiye ngo kuri umusenzi. Je nirirwa ndagusaba ukanyima. Rabo turabukuriya bamushimiye imbavu zose. Batwara 10,000 ngo nawe bafite za mago. Ubona ufata kano kagabo. Ni amafaranga angahe rata? Ni amafaranga angahe? 30,000. 30,000. Bikaba 35 bitewe n'izi nduru. N'indoshyo y'akababaro. 30 none ni Shadibo wahuye nawe. Akurikorereza. Tuzamera na Shadibo mugufiya Pepe. Yanangira. Cyangwa Shadibo w'igikara. Aho kugira ngo ahantu hose ndagutabara. Ahantu hose ndagutabara kandi nyemera ngo uri boss ngo uri boss. Arega nicyo umuvandimwe abereye. Shaka gato tutakicira hano. Urakubura ama 60 kanya gutangira hamreze. Burya rero. Bashyire yashyire kuri iyo niwe twakoranye. Oya nayanyoherereza. Nese wewe wambaye wewe. Uyu ngo ni mobile money barayifunze ninjye biramosa koko ntabwo ufite mobile money. Uranyohereza ngaho. None umugore utagira ibitekerezo uci inyuma wewe. Shaka abanyamagabo bohereza ubwo bwatsi vuba vuba ucomoke n'uyu Iyo nduru ufite niwe babikoreye. Ahubwo nawe ibyo byababaje. Ndase reba aho babikoreye naho nuye. Wagize ngo byagenda nikanye. Sharite. Niko dusanzwe dukora. Sawa reka nkanga. Urohereza ngaho mbanza nkubaze. Ayavuze se ntayo yumvishe. Shyiramo nomero sha. Za makobwa nahuye naza. Ubundi wowe wajya ujya mu bakobwa bazima. Uko biri izi 30 n'izitakaye ubusa. Aho barapfuye baranataka. Ubwo barya rero. Yarapfuye nyine aragapfa. Ubwo rero ufite umugore. Amazina ni wa Seberize. Sawa merci ya dore yaje. Uburokore. Ariko ubundi ngaranga mfite za magore. Andengereje agacumi. 40. Ako nari nabonye ko yari yankunze. Ubundi amagambo mwamvugishije. Njye nshaka nakitashye. Mu gihe hehe?